iyo Imana yaretse umuntu w'Imana akagezaho agaceya, hari igihe abantu batubaha Imana bamufataho ijambo bakagira ngo umugambi w'Imana ntumuriho. Imana iyo babyukanye bajya bamenya ko umugambi w'Imana ari ku muntu. Umuntu uriho umugambi w'Imana, hari igihe Imana igemera ko abantu bamusuzugura, ariko iyije kumurwanirira iramurwanira intambara, kandi intambara imurwanirira, nta mwana w'umuntu wayitsinda. Ni Imana ikurwanirira, nta muntu watsinda Imana ije mu kukurwanirira. Ndagira nkubwire ko Imana igiye kuza mu kibazo ufite nikizamo, nta muntu n'umwe urarwana iyo ntambara ngo atsinde Imana. Imana igiye kuhereza umwana wayo n'umwuka wera baze mu buzima bwawe bakurwanirire. Nta muntu n'umwe urarwanya Imana ku buzima bwawe. Iyo umugambi w'Imana ukuriho, abantu baragusiga. Hari abantu bagusize, bagusiga mu kibazo, bagusiga mu bukene, bagusiga mu burwayi, bagusiga mu mpfubyi, bagusiga wenyine, bagusiga ku karubanda, bagusiga ku manegeka, bagusiga ku kadomo kukanukanga n'uruza, barakwitegera ngo barebe ukuntu isi kote, ngo barebe uburyo useba. Ariko kubura umugambi w'Imana ukuriho, Imana igiye kukuramira. Icyo nkundira Imana yikuramiye, baragaruka. Umva nkubwiye, iyikuramiye baza biruka. Nicyo kikubwira ko umugambi w'Imana ukuriho, abantu baragusiga. Mani ishimwe, nababwiye ngo ikiranga umuntu w'umugambi w'Imana ntabwo apfa. Ntushobora kuvuma umuntu uriho umugambi w'Imana. Iyo uriho umugambi w'Imana, Satani aguhiga akoresheje abantu, n'Imana igutabara ikoresheje abantu. Kutinze mu kigeragezo ntibivuze ko umugambi w'Imana utakuriho. Ikimenyetso cy'uko umugambi w'Imana uko nakikubwiye, umuntu n'umugambi w'Imana ntabwo apfa gupfa. Imana iri n'umugambi w'Imana muri we, iwurindira muri we. Nubona buri gutwara abantu ugasigara, niki wayihaye iyo mana yawe? Niki wayikoreye iyo mana yawe? Nubona ruri gutwara abandi, wowe rukagusiga, ujye umenya ngo umugambi w'Imana nubwo uyu munsi ntacyo kuvuga afite, ariko umugambi w'Imana uri ku buzima bwanjye. Imana ibirinze umugambi w'Imana mu muntu. Mureke dufatanye iyi ndirimbo. Uko wabanaga n'abakera, uko wakoranaga n'abasogokuruza, uracyakora kuko uri Imana idahinduka. Haleluya. Na n'uyu munsi uracyakora Mana we, kuko uri Imana idahinduka. Uko wakoranaga n'abatubanjirije, uko wakoranaga n'abasogokuruza, na n'uyu munsi uracyakora Mana we, kuko uri Imana idahinduka. Wakoranaga ibitangaza Mana we, uko wavuganaga n'abasogokuruza, na n'uyu munsi uracyavuga kuko uri Imana idahinduka. Imana yacu iracyakora, abantu barahinduka, ariko Imana igihinduka. Ndajya nkubwire uko Imana ari cyane n'umunsi nikwiri, kandi uko yakoraga imirimo n'ibitangaza na n'uyu munsi iracyabikora. Ni Imana idahinduka.
Iracyakora kukuri mani tahinduka n'uyu munsi iracyakora kukuri mani tahinduka ushobora kubona bikomeranye ukabona ibyo itarabikoraho wagize ngo yasaje yashaje ntiyajye no kuryama nta nubwo yafashe konzi iri mu kazi uko wabanaga n'abakera wari yashaka uko wakoranaga n'abatubanjirije Iracyakora kuko ari imana idahinduka uko wahumuraga impumyi Yesu we ntabwo wigeze ubireka Iracyakora kukuri imana idahinduka ndabaha ikaze mwese nshuti mumurikiye abari kure ndetse n'abari hafi ni Harerimana Wenaresi turi kumwe mu kiganiro inzira y'umukiranutsi irahari mumaze iminsi muri kumva abakozi imana batandukanye mwumvushe pasita Munezero mwumvushije n'umubyeyi watubwiye ijambo ryiza cyane ndahamya neza ko muri gufashwa hanyuma tugarutse mu ijambo ry'imana mu kiganiro inzira y'umukiranutsi umugambi w'imana umunsi tudashaka kuva ku mugambi w'imana ku muntu umugambi w'imana ku muntu ntuhera ntupfa ntuhinduka wari uzi ko hari umugambi w'imana ukuriho nimba ufite agenda yawe wandike ibingibi ku mugambi w'imana ukuriho hari ibintu bitanu bigaragaza ko umugambi w'imana uri ku muntu icya mbere nibigerageza umuntu ahura nabyo ndagira ngo ubyandike hakiri kare kugira ngo nibyo tubizamo uze kugenda ubisoma imana iracyakora icya mbere nibigeragezo umuntu ahura nabyo ibigeragezo bigaragaza ko umugambi w'imana ukuriho abantu bose batubanjirije bari bariho umugambi w'imana bari bariho plane y'imana imana yarapanze abapanga umushinga umugambi w'imana ubariho baciye mu bigeragezo icyo ni icya mbere icya kabiri umuntu uri umugambi w'imana ntabwo apfa apfa umugambi w'imana wasohoye utarasohora ntabwo apfa imana iramurinda naho yaca mu bikomeye naho yaca mu mazi naho yaburara naho yabwirirwa naho wabumwiriza naho wamuvana mu gasi ukavana mu kazi naho yabura urubyaro umugambi w'imana iyo umuriho ntabwo apfa imana imurindira mu cyo yamubwiye imurindira umugambi w'imana ikizakuba ku mugambi w'imana ukuriho ni uyu munsi ntabwo wari wapfa ni bibiri icya mbere aragerageza icya kabiri umuntu w'umugambi w'imana ntabwo apfa icya gatatu umuntu uri umugambi w'imana icya gatatu kirakomeye cyane hari nubwo abantu bamusiga waba abantu baragusize kuko babona ko nta kintu umaze babona ko ibyawe nta herezo ariko nabwiye ngo umugambi w'imana ntabwo we wagusize abantu baragusize abantu bakuvaho ibyo bakurya ubona ameze nk'uwasaze babona ndetse n'ahazaza hawe ibyo byarabaye kuri yobu yobu byamubayeho ariko umugambi w'imana ugeze umuvaho abantu baramusize inshuti zimuvaho abakire bagenzi bayobayo baramuta ariko ntabwo umugambi w'imana ugeze utakara icyo ni icya gatatu umuntu w'umugambi w'imana hari igihe agiramo n'abantu bakamusiga abantu bakamuta mu kibazo abantu bakamwibagirwa icya kane umuntu uri umugambi w'imana kizamukubwira
ntatega ubwoba nibyo ari kubona arangwa no kwihangana do mugambo w'Imana Imana Imana imutera ikinya mu byo arimo kugira ngo mugambo w'Imana uzasohore muntu no mugambo w'Imana Imana imutera ikinya ntatega ubwoba nibyo ari kubona ibiki ibimugoye ibimubuza amahoro ibimugerageza bituma adasinzira bimurwanyije umurimo w'Imana urebe Dawidi mugambo Imana ari muriho byamuteye kugeragezwa gushaka no kwicwa ariko umugambi w'Imana ugomba kuri Dawidi kugeza abaye umwami wa Isiraheli mugambi Imana waramugerageje ajya mu ishyamba aragira inka aragira intama umugambi w'Imana turebye ba Yosefu umugambi w'Imana bajyanye muri gereza bahora n'ibintu bikomeye bimeze nk'amabuye ariko umugambi w'Imana ntiwigeze ubavaho icyo ni cyakane umugambi w'Imana ntakangwa n'ibiri kuza ibiterabwoba icyo kizakubwa ku mugambi w'Imana ko uzabona ibyo biterabwoba bikangisho ariko ntuzave ku mwami Yesu kandi ntabwo abantu benshi bimenye ko ari umugambi w'Imana kerekayo ugize amahirwe ugasenga Imana ikaguhishurira cyangwa se ugahura n'umuntu w'Imana akubwira ati ndabona umugambi w'Imana kuriho rimwe na rimwe harugiye ngo harimo n'ubugira ngo Imana yaragutaye rimwe na rimwe n'ubugira ngo Imana ntigihari kandi umugambi w'Imana kuriho icya gatanu umuntu n'umugambi w'Imana ahorana ibihumurizwa Imana ikunda kumuhumuriza ikizakubwira ku mugambi w'Imana kuriho uzakomeza guhumurizwa ntabwo uzasubizwa nk'uko bishaka ariko ahantu uzajya gusengera ubuzima uzasenga izakubwira ngo ni kumwe nawe ndabana nawe ndagutabaye rimwe na rimwe uzagira ngo n'abantu zibavangiwe rimwe na rimwe uzanga ariko icyo Imana izabiri gukora izabiri kugira ngo iguhumurize ugere ku mugambi wayo kuko ntawe ukora umugambi w'Imana hanyuma uhorana ibihumurizwa ndakuraretse muri kano kanya umugambi w'Imana ku muntu tujye kuva ku mugambi w'Imana ku muntu ndahamya neza ko nawe uraza gufashwa unyemerere dutangirane nawe dusuzanye nawe ndashimira abantu dutangirane ikiganiro tukagisuzanya mwese aho muri abari muri Amerika bari mu Faransa mu gihugu cyacu harabavuga ngo nabwo nyambavuga mu ntara ibana bari Gitarama bari Rusizi abari Igisenyi Ruhengeri Rwamagana Kayonza Kibungo Mutara mbese mbivuze nihuta hose ahantu hose umujyi wa Kigali wose umunsi wose intara zose zigize igihugu cyacu mwese ibyumba mwese abantu mwese mudukurikiye muri uyu gihugu cyacu umugambi w'Imana wakubukuriho nta kintu kizahagareka umuntu n'umugambi w'Imana aragegezwa umugambi w'Imana ushobora kuba ku muntu umugambi w'Imana ushobora kuba mu itorero ry'Imana umugambi w'Imana n'ukuteye ndakurarikira gukurikira umugambi w'Imana turagiye kureba tujye gusesenga twibaze ngo ninde muntu umuntu w'umugambi w'Imana sate ese niki cyatuma niki cyamubwira ko ari umugambi w'Imana ese yabyigwa niki ko ari umugambi w'Imana ni ibingibi mvuze bitanu nimba utabyanditse wongere ubitege amatwi ubyumve biraza kugufasha reka dusenge Imana ndakuraretse kugira ngo uze ubane natwe muri kano kanya kandi Uwiteka araguhumugisha kandi unyemerere rwose niba ufite umuntu w'inshuti yawe umurarike mubwire aze mu kino kiganiro hanyuma ushobora kwita ikiganiro ariko ndakumesha ko umugambi w'Imana ukuriho tugomba gukora tukamenya imvugo y'Imana umugambi w'Imana ukuriho muri ibyo bintu biriho uwo mubwosaku umugambi w'Imana ukuriho data mu izina rya Yesu uri Imana y'amasezerano uri Imana ikomeye uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware uri Imana yo kwizerwa uri Imana yo kwiringirwa uri Imana itananirwa uri Imana ititiranya amazina uri Imana itajya yibeshya ku muntu uri Imana tujye kuvuga ku mugambi wawe cyane ko hari abo benshi hari abantu dukurikiye bari umugambi wawe umugambi w'Imana ku muntu mwami gushimiye kuri abana natwe gushimiye kuri abana buri muntu wese bana umugabo bana umubyeyi n'umusore n'umukobwa umuntu wese umushyitsi umuntu wese dukurikiye muri kano kanya imbaraga z'Imana zimubeho ubwiza bwawe ni amavuta yawe mubeho reka ubane natwe mwami udushyigikire kuko udushyigikire nawe twabona icyo kuvuga ariko nudushyigikira turabona icyo kuvuga ahantu umuntu ashaka kuhicara
afite umuhanga afite yasumye ijambo ryawe yasumye ibintu byinshi ariko bikamanira kuvuga kuko utamushyigikiye ariko ushyigikiye umuntu abona ibyo kuvuga nyemera Kristo ugaburira abantu bose dukurikiye benshi ndetse n'abazumva iki kiganiro mwami warumwe mu zimba bwirwa umugambi w'Imana ku muntu ntugupfa urakoze mwami kwana buri muntu wese mu izina rya Yesu amen Inshuti bakundwa munkurikiye inshuti za gusengarwa abari kure n'abari hafi ababyeyi abakobwa abasore abamama mwese munkurikiye ndagira ngo mabwire ngo umugambi w'Imana ntabwo uzakuvaho umugambi w'Imana ntabwo umeze nk'imigambi yo kwa basko no kwa banyoko rekareka ntinameze nk'iyo kwa basko wanyu umugambi w'Imana ntumeze nk'imigambi mibi abarozi bari kugucurira n'abakwanga bari gutegura kuri wowe oya umugambi w'Imana ni mwiza ku muntu umuntu uri umugambi w'Imana ni mwiza ku muntu gusa umuntu uri umugambi w'Imana icyanyuma nababwire Imana iramwigisha imwigisha iki imwigisha abantu ikamwigisha n'isi ikamwigisha kumenyekanisha ubwenge imuha ubuhanga buvuye mu byo yize umuntu uri umugambi w'Imana tujye kuvuga ku mugambi w'Imana cyane ko abantu bari umugambi w'Imana ari benshi badukurikije waruzi ko umugambi w'Imana ukuriho nuza gusoma mu gitabo cya Yosua ibice bitatu ku murongo wa karindwi hari ijambo rivuga ngo Uwiteka abwira Yosua ati uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nkuko nabanaga na Mose uyu ni Yosua Yosua ntiyarazi ko ariho umugambi w'Imana ntiyarazi ko hari igihe azavugana n'Imana ntiyarazi ko hari igihe Imana izamukoresha ntiyarazi ko hari igihe Imana izamukoresha Yosua ntiyarazi ko azaho umusimbura Mose ntabwo arabizi ko azasimbura Mose yabonaga Mose akabona ko Mose azakomeza agakomeza gukorera Imana ariko Imana yabe yareba Yosua ikamubona nk'umugambi wayo Imana naramurebaga ikamubona nk'umugambi wayo yaramureka ikamubona ko azakorera azayikorera yaramureka ikabona ko ikamureba ikabatumwa Yosua mwana wanjye uzankorera bigira bimubwira ngo uyu munsi ndatangira kugukuza mu Bisirayeli ari Imana ibimubwira Uwiteka abwira Yosua ngo ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli kuko nabanaga na Mose Imana itangira kumuha amasezerano y'ukuntu iramukuza kuniraga ibana nawe uwo ni umugambi w'Imana ariko Yosua yamaze imyaka myinshi akorera Imana yaramucecekanye yamaze imyaka myinshi cyane umugambi w'Imana ku muntu nupfa abgupfa bikambabwire bantu munkurikiye umugambi w'Imana ntabwo upfa iyo umugambi w'Imana ukuriho ntupfa ntabwo upfa ntabwo byose uko nabyo bitanu ntabwo ariko ndabisesengura wowe ujye ubisubiramo nawe wisesengurire nawe wihanurire wiyakiremo ibigufasha nje kukubwira ko udagomba gupfa kubera umugambi w'Imana ukuriho uyu mugambi w'Imana uri ku muntu Imana iramurinda ntabwo apfa iyo umugambi w'Imana ukuriho bacukura inzobo ntiziguhitana iyo umugambi w'Imana ukuriho bagutega bohereza amahembe ntaguhitana iyo umugambi w'Imana ukuriho bohereza inkuba bakazohereza ariko ntiziguhitana iyo umugambi w'Imana ukuriho basha no gushyira mu itanura ry'umuriro ntushye kubera umugambi w'Imana iyo umugambi w'Imana ukuriho ubuzima bwose wabamo ubuzima bwose wacamo ntibushobora guhagarika umugambi ubuzima bubi bwose umuntu yacamo ariho umugambi w'Imana ntibushobora kuhagarika umugambi w'Imana iyo umugambi w'Imana ukuriho uba ukuriho waruzi ko umugambi w'Imana ukuriho iyo umugambi w'Imana ukuriho nta nama n'imwe yahitana umugambi w'Imana icyo nkundira Imana
umuntu imana yamaze gushira mu mugambi yamaze kumutereka umugambi yamaze kuwushyiraho umugambi wayo nta nama ishobora gukorwa ngo ihagari ku mugambi w'imana ku muntu ntushobora kwanga umuntu uriho umugambi w'imana ngo bigire icyo bimutwara ntushobora kumwanga ngo bigire icyo bimutwara ntushobora kumuvuma ngo vumikwe ntushobora kumucuragura ngo bimufate ntushobora kureza amahembe ngo amufate bucya mu gitondo ubona ari tayari ari muzima umuntu uri umugambi w'imana uramuhiga ntabwo umubona bibiri igenda igaragaza abantu bari umugambi w'imana hari abo bagiye kuvuma babahesha umugisha kubera iki bari umugambi w'imana ntushobora kuvuma umuntu uri umugambi w'imana iyo uri umugambi w'imana Satana guhiga akoresheje abantu n'Imana igutabara ikoresheje abantu mwibutse ko Imana ariyo muyobozi w'ibyaremwe byose byo mu isi ibikurwanya byitwa ibiremwa byaremwe nande byaremwe niyavuze ngo umugambi w'Imana ukuriho ibikurwanya byitwa ibiremwa ntibyaremwe satani si wabiremye ni imana yabiremye hanyuma uwabiremye niwe washyize umugambi w'imana mu buzima bwawe niyo mpamvu imana yagushyizeho umugambi w'imana yambura ububasha ku biremwa byayo yaremye iyo imana igiye kurinda umugambi w'imana mu muntu ifata abanzi b'umuntu ikabambura ububasha kuko niyo shoferi w'abantu niyo muyobozi w'ibyaremwe byose ifata ibyaremwe byose ifata amazi igafata umuriro igafata inyamaswa igafata abantu igafata abagome igafata abacuragura igafata abatongera igafata abazinga igafata abarara bakora inama nijoro abo bantu bose imana ikabambura imbaraga yarangiza ikaba ngo umugambi w'imana umugambi wanjye mwana wanjye ntusohora Sawuri yaza kuba afite imbaraga ntago aba aratumye Dawidi abaho ariko kubera ko Dawidi umugambi w'Imana wari kuri Dawidi Dawidi yabayeho Sawuri abireba neza agafora amacumu namufata akamugamba namufata yewe ndenguge ngo umugambi w'Imana kuba ukuriho ntacyo uzaba trekosika enemo umuga akiri ubuhanuzi kuba umugambi w'Imana ukuriho Sawuri yari afite imbaraga zikomeye ariko kubera ko yahigaga umuntu uri mu mugambi w'imana ntiyigeze amushobora ntibishoboka Goliyati yagerageza guhiga Dawidi agerageza abonye Dawidi ava ati ngwino nkubagire ibisiga ariko Goliyati nta mugambi w'imana wari umuriho nubwo cyari ikigabo gitumbaraje kinini cyane gifite ibikangisho ndetse kinakanga abantu ndetse abantu bamwe bari baragiye mu myobo nta mugambi w'imana wari uri kuri Goliyati Dawidi niwe wari uriho umugambi w'imana umuntu ni umugambi w'imana ntibigomba intwaro nyinshi ibuye rimwe Dawidi kubera imana ifashe ibintu byumva kubera umugambi w'imana wari umuriho amabuye niyo yarangije Goliyati reka nkubwire Uwiteka aje kwambura ububasha ibigutsikamiye byose abyambure ububasha kuko akugira ngo umugambi w'Imana ukomeze nuko Uwiteka yambura ububasha ibikubujije amahoro umuntu niyakambura ububasha ntibikunda ariko Imana ibasha kwambura umuntu ububasha Imana yambura umuntu ubuzima Imana yambura umuntu ubwenge Imana yambura umuntu ibintu byose Imana yakambura umuntu n'amafaranga atunze byose yabikwambura hanyuma kandi Imana irisha ikanakiza Imana yaguha ibyo ushaka byose Imana yaguha ibyo utigeze utunga Imana yaguha ibyabyo batatunze Imana yaguha iby'imiryango yawe itatunze Imana yaguha iby'abavandimwe batatunze Imana ivuze ngo umugambi wanjye ukuzo ubukire wakire akira guhirwa n'Imana mu izina rya Yesu iyo Imana yaretse umuntu w'Imana akagezaho agaceya hari igihe abantu batubaha Imana bamufataho ijambo bakagira ngo umugambi w'Imana ntumuriho Imana yibabyukanye bagira bamenya ko umugambi w'Imana ari ku muntu umuntu uriho umugambi w'Imana
hari igihe Imana igemera ko abantu bamusuzugura ariko iyije kumurwanirira iramurwanira intambara kandi intambara imurwanirira nta mwana w'umuntu wayitsinda n'Imana ikurwanirira nta muntu watsinda Imana ije mu kurwanirira ndenge nkubwire ko Imana igiye kuza mu kibazo ufite nikizamo nta muntu numwe urarwanira intambara ngatsinda Imana Imana igiye kuhereza umwana wayo n'umwuka wera baze mu buzima bwawe bakurwanirire nta muntu n'umurarwanya Imana ku buzima bwawe ndagira ngo uhereze Imana icyubahe ubutumwa ubwumve Imana igiye kuza mu kibazo cyawe ahuri mu rugo rwawe icyo kibazo igiye kukizamo ize ikurwanirire nta murozi urwanya Imana nta muhanga urwanya Imana nta munyabwenge urwanya Imana nta munyamafaranga urwanya Imana nta mukire urwanya Imana nta mupfumu warwanya Imana nta muntu n'umwe warwanya Imana uzasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'imigani ibice 12 ngayo ngaho haraba ngo nta bwenge nta n'ubuhanga nta n'inama byabasha kurwanya Uwiteka mu gitabo cy'imigani ibice 21 ku murongo wa 30 ni kuhanditse ngo nta bwenge nta n'ubuhanga nta n'inama umugambi w'Imana ukuriho ubukuriho nje kukubwira ku mugambi w'Imana ku buzima bwawe ukomeye umugambi w'Imana umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu nubwo uyu munsi uri kubona uri impfubyi ndakumenyesha ko umugambi w'Imana yakuremye ukuriho nubwo uyu munsi uri kubona ko uri imbabare ndakumenyesha ko umugambi w'Imana y'Imana yakuremye ukuriho nubwo uyu munsi wabuze amaboko agufata ndakumenyesha ko umugambi w'Imana ukuri uyu munsi wabusa n'utagaragara bitewe n'uko Imana yemeye kuca mu gerageje ariko umugambi w'Imana ukuriho kandi nta muntu uzahagarika ndakumenyesha ko uyu munsi umugambi w'Imana ugiye kuzitamura abana akaba ngo aradutunguye Imana uyu mugambi w'Imana uje gusohora ku muntu nababwiye ngo umuntu uri umugambi w'Imana arageragezwa ikimuranga n'ibigeragezo kuki ibigeragezo biza ku muntu uri umugambi w'Imana ibigeragezo birwanya umuntu w'umunyamasezerano cyangwa se uri umugambi w'Imana kugira ngo uyu muntu abashe kwirwanirira abashe gutenebuka abashe kuba yabivamo akibusamo ahemukira Imana ariko nangombwe ngo Imana yashyize plan mu buzima bwawe Imana yashyize umushinga mu buzima bwawe izaguha imbaraga iguhaye imbaraga zo gukomeza kugera hazaza hawe uhumura umugambi w'Imana nta kizahagarika ku buzima bwawe iyo umuntu ari mu bigeragezo byinshi wa Imana nicyo kimenyetso kigaragaza ko umuntu w'umugambi w'Imana shuti yanjye ubukode bwa kugora yewe abana wabyaye bakuzengereza umugore washatse yakuzengereza umugabo washatse yakuzengereza akazi utunze kakuzengereza abo mukorana bakuzengereza ariko uyu mugambi w'Imana ukuriho bashiduka babona umugambi w'Imana wasohoye ndashimira Imana yacu ko nta kintu kimwe cyayibuza gukora lekosika erefoi nta kintu na kimwe kijya kibuza Imana gukora ku muntu iyo mugambi w'Imana ukuriho nta kintu na kimwe kibuza gikoma mu nkokora Imana ngo wikora oya umugambi w'Imana plane y'Imana ku buzima bwawe izasohora ndagira ngo menyeshe umuntu nkurikiye umubyeyi nkurikiye umugabo nkurikiye umusore nkurikiye ko umugambi w'Imana umuriho nababwiye ngo iyo umugambi w'Imana ukuriho abantu baragusiga hari abantu bagusize bagusiga mu kibazo bagusiga mu bukene bagusiga mu burwayi bagusiga mu pfubyi bagusiga wenyine bagusiga ku karubanda bagusiga ku manegeka bagusiga ku kadomo ku kantu kangana uruza barakwitegera ngo barebe kuntu isi kote ngo barebe uburyo useba ariko kubura umugambi w'Imana ukuriho Imana igiye gukuramira icyo nkundira Imana yikuramiye baragaruka umva nkubwi ikurami baza biruka nicyo kikubwira ko umugambi w'Imana ukuriho abantu baragusiga mani ishimwe nababwiye ngo ikiranga umuntu w'umugambi w'Imana ntabwo apfa
reba ipfu bagucukuriye, reba urupfu, reba amagisita wasimbutse, reba ikuntu watwaye inda, reba uburyo yakujengereje ari kubaho, reba uburyo bakoresheje rene ariko ntiwapfa, reba uburyo enemo ubyarubazwe ariko uyu munsi urakora umugambi w'Imana uravanguramo, ntabwo umugaye mu izina rya Yesu uriho, reba uburyo ucika umugongo ariko uyu munsi uriho, urwara umutwe ariko uriho, urwara amatwi ariko urwara umugongo ariko uriho, plan y'Imana iri ku buzima bwawe, nta muntu wayihagarika, ije gutanganiza imbaraga zikubikiriye ko zitakubikira umugambi w'Imana. Dewosika ene mondrepa, imbaraga zose zikubikiriye ntabwo zakubikira umugambi w'Imana. Uyu munsi abacukuye urwobo, ndagira ngo mbamenyeshe ko umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Imana irinda umugambi wawe ikawurindira mu muntu kugira ngo uzasore, isi yose imenye ngo uri muntu yaremwe umugambi w'Imana. Iyi Imana itenda Dawidi, Dawidi ntabwo abaranditse amateka, iyi itenda Esiteri ntabwo abaranditse amateka, iyi itenda Moridekayi ku irembo ntabwo abaranditse amateka. Uri hafi yo kwandika amateka muri iki gihugu no hanze, niko nguhanuriye, uri hafi yo kwandika amateka muri iki gihugu no hanze. Lela wongurikiye uri hanze, uri hafi yo kwandika amateka. Uyu munsi uritsama ntaje umuntu wangu urakire, uyu munsi urarwana ntaje umuntu wangu komera, ariko plan y'Imana iri ku buzima bwawe. Yawe manu ndi kumva nangufata, nkagufata nkagushyira ku rutugu, nkakuzengurutsa mvuge naho ngo umugambi w'Imana ukuriho. Ndajya nkumenyeshe ko ibigutsikamiye bitazagutsikamira igihe cyose, ndajya nkumenyeshe ko ibikubabaze bitazakubabaza igihe cyose, umugambi w'Imana ukuriho. Hari igihe aya majwi wumva agusakuriza azaceceka, umugambi w'Imana wajya uri kwitwa tuzi ko ndi mu nzira y'Imana. None se urashaka ngo Yosefu avuye muri gereza amaze kwicara ibwami, bamaze kumwemera ko abaye yungirije umwami, urashaka kumva ko yongeye kubona gereza? Yahise abona plane y'Imana mu buzima bwe, yahise abona umugambi w'Imana ku buzima bwe. Urashaka kumbwira ko yongeye kubona ko hari abamurindire bamusuza muri gereza? Yosefu amaze kuva muri gereza ageze ibwami, amaze gusobanura umwami inzozi azisobanuye yicaye, bamaze kuvuga ngo nta wundi muntu twabona umuntu twizeye wahingisha, yamara guhingisha akazahunika, nta wundi munyamwe tubona ni wowe Yosefu. Wibwira ko yongeye kubona gereza, yahise abona umugambi w'Imana wamucishije mu bigeragezo, watumye iyo yarotaga abavandimwe be bahoraga nibaza, yahise abona uburyo bamujugunye mu rwobo, yahise abona uburyo umugore yashatse kumufata ku gufu, yahise abona uburyo bamubeshye agafungwa, yahise abona umugambi w'Imana ahita abona n'aho yicaye. Ikikugerageje kiri kugerageza umugambi w'Imana ukurimo, ariko hunga wirinde ikikugerageze nikigushyire mu byaha, ahubwo komeza ubere amaso umugambi w'Imana ukurimo, kuko umugambi w'Imana ugiye gusohora. Nicyo Yosefu yakoze, yabereye maso umugambi w'Imana. Lopita kosika, yabereye maso ikimurimo umugambi w'Imana. Banyamasezerano, mufite amasezerano, umugambi w'Imana ni amasezerano Imana iguhaye, umugambi w'Imana plane y'Imana mu buzima bwawe. Wari uzi kuri reka nkubwire, Moridekayi amaze kuva ku irembo yicaye ibwami, yahise abona umugambi w'Imana uburyo Imana yari agambiye kuzamuvana ku irembo. Yemwe bantu munkurikiye bwiriyeho, yemwe bantu munkurikiye mwanze Imana, yemwe bantu munkurikiye munaniwe, yemwe bantu munkurikiye mucitse intege, plan y'Imana ku buzima bwawe nticitse intege nk'uko ucitse intege. Komeza urugendo wihangane, Kanani imbere yawe irahari mu izina rya Yesu. Nta muntu n'umwe wahangarika umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ya Imana ishimwe, hari igihe uzisanga ku ntebe siko na nyoko batigeze bicaraho kubera umugambi w'Imana. Dawidi ise yicaye, Yosefu ise yicaye, hari benshi nakubwira. Komeza urinde isezerano mu buzima bwawe, hari igihe uzisanga wicaye ku kanunga abavandimwe babatigeze bicaraho. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe, umuntu uri umugambi w'Imana arageragezwa kandi igiye gusenga. Wari uzi ko umugambi w'Imana ukuriho? Wari uzi ko abantu bagusize umugambi w'Imana utagusize? Imiryango yawe yaragucikanye ariko ntabwo umugambi w'Imana wacitse ku buzima bwawe. None se reka nkubaze,
Elizabeti na Zakaria bari bazi ku mugambi w'Imana uzasura ku buzima bwabo. Bari bazi ko azabyara umwana w'umuhungu bakamwita Yohana. Ele Imana kutinze mu kigeragezo ntibivuze ko umugambi w'Imana utakuriwe. Ikimenyetso cy'uko umugambi w'Imana uko nakikubwiye umuntu n'umugambi w'Imana ntabwo apfa gupfa. Imana iri n'umugambi w'Imana muri we, iwurindira muri we. Nubona buri gutwara abantu ugasigara, niki wayihaye iyo mana yawe? Niki wayikoreye iyo mana yawe? Nubona ruri gutwara abandi wowe rukagusiga, ujye umenya ngo umugambi w'Imana nubwo uyu munsi ntacyo kuvuga afite, ariko umugambi w'Imana uri ku buzima bwanjye. Imana ibirinze umugambi w'Imana mu muntu. Reba, kugira ngo umubyeyi akura asaze agire imyaka ingana kuriya, umugambi w'Imana umuri uko azabyara ko ari ingumba azaba mama w'abana. Reba Sara, yemwe bantu munkurikiye, umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntuzatokorwa, ntuzigera ujyaho n'agacanga na kamwe, ntabwo uzajyaho n'agashishi na kamwe, ntabwo uzigeraho ujyaho agataka na kamwe, ntuzajyaho inkumbi n'imwe. Umugambi Imana ku buzima bwawe nta kizawutokoza. Ndakwifuriza kutikoraho ngo ujye mu byaha. Ibuka ko umugambi w'Imana ukuriho, nta ruhare na rumwe wabigize we wagize kugira ngo uyu munsi ubukiriho. Ni umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Ahuri si buzagoma, aho wice si uzakomeza kwicara. Igihe kizagera umugambi w'Imana uzakomeza. Nta muntu uhagarika umugambi w'Imana. Kandi kababwire ejo nzagaruka mbabwira umuntu w'umugambi w'Imana. Iyo umugambi w'Imana wasohoye ku muntu, ko nta muntu urwanya umuntu amaze kugira umugambi w'Imana. Haleluya! Nzagaruka mbabwira ko nta muntu urwanya umuntu wamaze kwicara umugambi w'Imana. Hari abantu benshi bahagurukira kurwanya umuntu wamaze kwicara umugambi w'Imana, wamaze kwicara amasezerano, ariko nta muntu wamurwanya, kubera yuko iyo Imana imukijije umugambi wayo inamurindira ahageze, ikamurira n'ibyo imuhaye. Yewe muyobozi, yewe nshuti yanjye, yewe umuntu nkurikiye, umugambi w'Imana ukuriho. Impamvu kihumeka si uko ibico bitabayeho, ariko umugambi w'Imana ku buzima bwawe uruta intwaro zose zikuri imbere, uruta izikuri inyuma, uruta inama zose zikuri imbere, uruta amajwi yose agusakuriza, uruta inama zose zisakuriza. Ibigukanga ntibizagushobora, ibicukurizo ntibizagushobora, imitego yose ajyamo ntizagufata, kuko umugambi w'Imana ukuriho. Urakomeye kuvukira urusoro mu nda y'ababyeyi ba mama wawe, umugambi w'Imana wari ukuriho. Ibimwira byose wagiye usimbuka kugeza uyu munsi, ibyo wasimbutse kugeza iyi tariki ni byinshi. Ntabwo ari uko uri umuhanga, ahubwo umugambi w'Imana, plan y'Imana mu buzima bwawe irakomeje. Ndeka mbwire ibiguhanze amaso, mbwire ibivuga yuko ejo wapfa cyangwa ejo wakenyuka. Ndakumesha ko umugambi w'Imana uzakugeza mu myaka myinshi imbere yawe, kuko uri umumaro. Plan y'Imana iri mu buzima bwawe. Imana iri gupuraninga ku buzima bwawe, ibyo uzayikorera, icyo uzamarira abantu batuye isi, icyo uzamarira isi, icyo uzamarira umuryango wawe. Ndenya ngo usengere, ntiwongere kwiheba, ntiwongere gucika intege, ntiwongere kumva wakiyahura, niwongere kuba kwirwanirira. Ahubwo kanguka umenye ko umugambi w'Imana utatakaye, umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Kandi umenye ko impamvu ugihumeka si uko abarozi batazi kuroga, si n'uko Satani tazi kwica abantu, kuko hari abayica, ahubwo kubera umugambi w'Imana ukuriwe. Satani ijya kukwica igasanga umugambi w'Imana ukuriwe. Umuntu uri umugambi w'Imana aba afite uburinzi butagaragara, ntibigombera ngo bamurinde. Umugambi w'Imana uramurinda, naho wamurinda ntiwamurinda, wasobanurira umuntu ukamurinda n'abazi muse ukamurira n'imyuka mibi, ukamurira n'ibicurane. Ahubwo umugambi w'Imana ukuri urakurinda, ukakurinda erekosika, ukabana nawe. Bajya ngo usengere, ushaka ucitse intege, ushaka unaniwe, ushaka kumva ibintu byari bigucanze, ushaka kumva uteye ubwoba, ushaka kumva ufite agahinda, ushaka kumva uba ngo umwami ndarambiwe, ndarambiwe rwose, ushaka kwibaza ngo ko iherezo ye ni irihe, ushaka kumva ngo Imana yarakwanze, ntabwo yakwanze. Umugambi w'Imana ukuriho. Ushaka kuvuga ngo ko narabyara,
umugambi w'Imana ukuriho uzabyara ushaka kukina nabona akazi umugambi w'Imana ukuriho akazi uzakabonaho umura ushaka kukina yize umugambi w'Imana ukuriho uziga ushaka kukina curuza umugambi w'Imana ukuriho uzacuruza ushaka kukina ari hanze umugambi w'Imana ukuriho uzajyayo ushaka kukina ari kumuyobozi umugambi w'Imana ukuriho uzayobora ushaka kukina ari nanakomera kugita ikintu ari dogiteri umugambi w'Imana ukuriho uzasohora hano umugambi wo gusengana tu masengesho yicaye rwose kuma kugasambi yicaye umwami Yesu ni mwiza we mukaye Imana akoresha umukozi w'Imana arambwira ati wowe uri dogiteri arambwira ati ni mama y'Imana sinigeze nabirota ariko kuko umugambi w'Imana uzasohora uyu munsi ni dogiteri ushaka uyu munsi wajya gukunda aba dogiteri umugambi w'Imana uza gusohora ku buzima bwawe icyangombwa ntiwigirire nabi iyo umuntu ari umugambi w'Imana arageragezwa rimwe na rimwe abantu ukamusiga uzareba yuba uburyo yageragejwe akajya yisimisha uburyo iyo aza kuba adafite kwizera no kumenya ko ibyo ari gucamo harimo Imana ibirimo abarikozeho nanda kwibye ngo ntiwikoreho ntiwigire nabi ntiwangize umugambi w'Imana mu buzima bwawe plane y'Imana ku buzima bwawe iruta inama zikurwa ku buzima bwawe reka ngusengere data mu izina rya Yesu Kristo uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware tubonye umugambi w'Imana ku muntu Yosuwa ntiyari azi yuko azaba umwami ntiyari azi yuko azakomera ntiyari azi ko ubwoko bw'Imana azabuyobora ntiyari azi ko isanduku y'Imana y'amasezerano azayambutse ntiyari azi ko inyanja itukura bazayambuka ariko umugambi wawe warumburiwe ele la kosi kadro ndasenge umuntu wese unkurikiye umubyeyi umugabo umusore umukobwa buri muntu wese unkurikiye umunyamasengesho amenye ko umugambi w'Imana umuriho kandi umugambi wawe nta muntu wawuhagarika ndasenge umukobwa umunyamasengesho umuhanuzi umuvuga butumwe umuntu wese mu rwego ubwo ari rwose umuntu ariho waba urucitse bwa rukome umuntu wese ugihumeka umugambi wawe umuriho niyo mpamvu agihumeka hari icyo ukimuzigamirije kugira ngo agire icyo azamara isi amarira igihugu amarira itorero amara umuryango we ndamusenge ngo ibimukinege biceceke ntiyigire nabi kuko umugambi wawe uzasura ku buzima bwe urakoze ngambi kwikoze mu izina rya Kristo Nazareti amen Imana ibaho umugisha nshuti mwese munkurikiye Imana ibagire neza umugambi w'Imana kuriho hanyuma ndabararikira mwese abantu bari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari ku nyongezo z'umujyi wa Kigali ejo muzazo mataniro tuzatukuna pasa munezero tuzajya ibihe byiza ejo kuwa gatatu ndabararitse hano kuri sheri aho tubora icyumba cy'amasengesho tuzatukuna koze Imana batandukanye n'abashumba bacu rero muze tugire ibihe byiza hari abantu bakibwira ko tugitana mu rukiri twarahavuye dusigaye tutanira kuri sheri niho twimukiye ntabwo navunye naho ko itororo rya rukiri ryimukiye kuri sheri hari abantu bashobora kugira ngo narahe naravuye urukiri oya ni itoro rya rukiri ryimukiye kuri sheri hanyuma duhinduka abakristo ba sheri ubu turaba kuri sheri hanyuma rero ushatse kutubariza watubariza kuri sheri rero n'ejo niho tuzatura amateraniro tuzatubwe n'uko Imana Pasa Munezero muramukunda cyane muze tubane amateraniro aratangira saa tatu muze dusenge Imana tugire ibihe byiza ni njye uzaba yayoboye nawe ndaguha ikaze ngo uze ubane natwe dusangire umugisha w'Imana Imana nigushoboza uza tubane kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba n'uwo tuba turi Imana iba umugisha umugambi w'Imana ku buzima bwawe uzasohora ntukangwe.